Telefone yarayijyanye, ariko ntabwo arabona ikarita, ngo baraza kuyimushakira avuye hariya mu bitaro. So, urumva ko nyine kabisa uwo muntu ko avuga nka Rena, mama? Oya. Ntabwo Oya, oya, wibyitaho rwose, kuko umva, harya ntiwavuze ko ugiye kugenda hariya mu cyumba cy'abashyitsi? Rero iyo umuntu agiyemo neza neza, ahita ahera muri iriya toilette, kereka umuntu agiye akamukingurira. Sorry. Rwose pe, wibyitaho, ntabwo ari we. Ntiravuga nka Rena neza neza. Ni umushyitsi nyine, abantu benshi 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 hari igihe avuga bakagira ngo ni we. Okay. Okay, ni Hari utuntu ndahita ngenda njye kumukingurira, nta kibazo, ndahita ngenda mukingurire. Ahubwo si wavuze ko wihuta? Reka hite nguherekeza, hanyuma ngende njye kumukingurira. Okay. Ariko mama, wikwivuna, reka. Jesus. Wazanywe n'iki? Kubaze, wazanywe n'iki? Ntiwazanye no kumpa iyi invitation? Haguruka ugende, ibindi ntabwo bikureba. Haguruka ugende, gira vuba vuba.